umukobwa ubyibushye kuri harya uzamumaza iki? Ubwo nuvuga ngo umuhungu yanganaga nawe, umukobwa angana nanjye. Noneho umukobwa kubera ko yari munini iwabo baramwanga. Urukumva? Ndabyumva cyane. Iwabo bamaze kumwanga ariko ntibabyereka umukobwa, umuhungu bari bamujyanye hanze bari kumutukirayo. Birangira umuhungu yanze umukobwa kandi yaramukunze. Yes, ibihe byiza kuri wewe muntu wakoze subscribe kuri Ndayi Comedy 24. Ewana, nizere ko mumeze neza cyane banyamuryango ba Ndayi Comedy arya 24. Okay. Ya, twizera yuko aho muherereye hose ku isi mukomeze mugubwe neza. Hanyuma icyo nababwira, wowe uzi ko utari wakora subscribe kuri iyi channel, ewana yikore. Hanyuma numara kuyikora ukande no kukazogera kugira ngo uzajye ubona notification, kuko nta kazogera udakanza kazogera rwose subscribe yihoreye, kubera ko icyo gihe nta kintu babimaze. Ibyiza nuko ukora subscribe ugakora no kazogera kugira ngo muzajye mubona notification. Hanyuma imihanda imeze gute musaza? Imihanda irimeranyerera to. Imihanda iri kunyerera, ariko rero izuba i Kigali rimeze nabi cyane. Ntabwo rimeze nabi Kigali gusa, n'imihari muri Nyungwe ziri kugama izuba. Imihari muri Nyungwe iri kugama izuba cyane rwose, n'inkende n'ingagi byose mu birunga. Ewega sha inkende ndumva zahuritse. Ariko buriya inkende ari igihe cy'izuba n'igihe cy'imvura aho biba byiza ni hehe? Nawe urabyumva, inkende buriya mu gihe cy'imvura yajya irarisha kuko ibigori biba byeze cyangwa se ibirayi bizamuka, ariko mu gihe cy'izuba nta kintu yafata. Ni ukuvuga ngo ibihemwa byose bya Nyagasani biri kuri iyi si, igihe cy'izuba ntago kibibera cyiza. Ntago bikibera cyiza. Shane hatari kabisa pe. Hanyuma amakuru ya Kimironko. Kimironko turaho, turabona imihanda imeze neza Kimironko. Ubu kose nta kajagari kagiye haboneka nka mbere. Ibintu byarahindutse. Sasa ndashaka kukubaza kuri topic ivuga gutya, sibyo? Uvuga iki ku bagore baca inyuma, ku bagore baca abagabo babo inyuma? Hanyuma ugasanga nk'umugore w'umukire w'umupatoro, umugabo yaguriye imodoka nziza, umugabo yahaye byose, ugasanga ari kujya kuryamana n'akantu k'akamayibobo k'agasore, wenda nuko umugabo yabyibushye akamera nkanjye akazana ibondo. Biriya rero uretse kibundi habagaho umuco wo guhana. None abagore b'iki gihe ntibagihana. Niyo umugize ngo urajya kumucyaha arakubwira ati nureba nabi ndakujyana mu nzego zibishinzwe. Ubwo turavuga muri RIB. Ubwo RIB niyo yabaye umunyafu w'abagabo. Ubundi kera umugabo ajyaga anyuza umugore asanga amuca inyuma akamunyuzaho umunyafu, cyangwa se akajya kumuregera n'ababyeyi. None ubu ngubu umugore ukimukoza agashyi kamwe muruhukira muri RIB. Ariko se wa mugani biriya bintu koko ni ukuri rwose, nanjye sinzi ukuntu mba mbibona, ariko ubu ngubu abagore bigize ibamba. Oya si n'ibamba, ejo bundi numvise agashya iyo ngiyo inyuma ishyamba hirya, ubwo turavuga icyangugu. Ngo umugore agira ucyahita kuraho igitsina cy'umugabo, aravuga tutazongera wambwa we no kugira ibyo ukora. Yewe bagiye muri tumuhombe bakita bagakuraho agapipa, akuraho byose aragakata. Ariko abantu nk'abo ngabo bo ni ibindi ni urundi rwego. Uzi kwifata ugakata mugenzi wawe igitsina kandi uzi ko igitsina ari cyo akeneye. Noneho kandi iyo ukase umuntu igitsina buriya biba birangiriyemo. Abizi rero umusaza yabahaye rugari. Akimara kubaha rugari, ariko buriya si bose, harimo abana beza, hakabamo nyine n'abigize indakoreka. Burama nk'urugero rw'umuntu muzima uri kubona umugore mwiza. Uzi washatse umugore mwiza, uzi ko hari igihe ushaka umugore mwiza ukagira ngo ni nka marayika mwishakaniye. Shatse marayika bura ntago baba washanye, ahubwo wazajya mu ijuru utanapfuye, tuhinduka nka Eliya cyangwa Enoki. Kubera iki? Kuko waba ushatse marayika
n'ubangorega ubundi bavuga neza yuko umugore ariyo nkingi y'urugo. icyo ndacyumva. nuvuga ngo iyo umugore yabaye mwiza mu rugo n'umugabo aba mwiza. kimwe nk'uko nanone nitwibagirwe ko hari abagabo babi. hari abagabo babi. urugero naguha, hari abagabo usanga umugabo afata ajya nko mu kabari akajyana n'indaya. nako ngo ntabwo bakibita indaya, basigaye babita indangamirwa. akajyana n'indangamirwa, sibyo? yamara kuyijyana mu kabari akayikaraga urukwavu, amafi, urumva, inkoko, hoya nyine mu minsi igiye ikomeza, urumva, bakanywa bakagira gute. mu gihe mu rugo umugabo yabwiye umugore yuko nta mafaranga afite, bakajya kugura indagara kuri botike, intoryi arizo nyama zinuza, noneho n'ubunyobwa, urumva, bwa senkani. ngahibaze ufashe umugore mwamanikanye incakwaha. ariko si incakwaha barazimanika cyangwa bamanika ukuboko nyine, ariko n'incakwaha. none niyo mpamvu bavuga iyo agiye ku buryo bagiye umuntu agiye kumanika incakwaha inuza, iyo umugore agiye kumanika ukuboko ku murenge, niyo mpamvu bavuga ngo ni incakwaha bamanitse. urumva, ugafata umugore mwasezeranye mukavugana yuko ngo mutazigera muhemukirana mpaka nuza nyine urupfu rubajyanye. ariko baranaga hari ahantu baba batubeshya ubundi. biriya bintu ubundi ni ukubeshya. baba batubeshya rwose, kuko umuntu araza ngo ngewe ngo ndabyemeye runaka, ngo ngewe ndaye insezerano imbere ya fisi yuko ngewe nazigera muhemukira, ngo paka Yesu Kristo. kandi natwe bacya mu gitondo tukumva ngo bahanye imihoro. ahubwo se Yesu Kristo azaza ryarira? twazaza twapfuye. Yesu Kristo koko waje tukagendera icyarimwe tweze ko ari wowe dutegereje. siko abagiristu bavugara. nuko nanjye navutse gutyo mbisanga barahira ko byarakwa mbere ya pasiteri ati giye runaka ndabyemeye paka Yesu Kristo. nuko yamara kurahira amaze kuvuga ayo magambo yose akagenda, wenda hagera n'ikosa bakarara barwana bakubita n'inshyi n'imigeri. noneho umugabo yarangiza akaba mubi mu rugo, akajya ajya guca inyuma y'umugore, akajyana izo bici uza mu marogi no mu tubari, bakarya inkoko n'ibiki bakabaho neza, mu gihe umugore n'abana yabyaye bisezerano barimo barabaho nabi. ruvuga ngo iyi si ntishobotse. iyo umugore atari ubaye mubi, umugabo niwe uba mubi. kuko banyarwandakazi, mwababyeyi mwe b'abadamu, namwe mwabagabo mwe, koko mwakisubiye mukaba abantu beza, ukamenya yuko wasezeranye. noneho uzi ikindi kintu naje kumenya, ngo abagabo basigaye bavuga ngo baba bararambiranye n'abagore, ngo yararambiwe umugore. muri make bwo barashaka kujya basinyana kontara. ahubwo rwose banyakubahwa abayobozi, muzaturebera ukuntu mwatubonera ka kontara, kubera ko ubwo se niba hataje kontara, sibyo? niba hataje kontara, umuntu akavuga ati ngewe narambiwe kanaka, cyangwa se kanaka yarandambiye, urumva se bizagenda gute? nibyo bya bindi abana bakura, ugasanga abana bakuze nabi, urumva, abana bamwe bakaba inzererezi, abamenye ubwenge nyine bakabaho. ukazasanga nibwo abana bajya gutora inyuma, abandi bakaba bamayo bakajya barara mu ngarane no munsi y'ibiraro, urumva. ugasanga nyine abana ntago babayeho neza. kandi buri ikindi kintu abantu batazi, ababyeyi batazi, uko mukura, uko mubyara abana mugenda murwana, niko abana bagenda babona ukuntu murwana, bagakura babona imirwano mu rugo n'ibiki. nese reka nkubaze ikibazo, ni gute umwana w'umuhungu azubaha umugore we bamaze gushakana, yarakuze abona ise akubita nyina? ariko reka nkubaze ikibazo kimwe kubundi ko mujya kubana mukundanye mwitana sheri ishusho, ubundi kuki iyo mumaranye umwaka umwe wonyine mutangira guhindukana ya sheri na shushu iba yagiye?
nyine ibigabo by'iki gihe bisigaye kutavuga ibigore nyine byose nyine biragendana yaba abagore yaba abagabo b'iki gihe bose bavuga ko iyo atari umugore uvuze ko umugabo yamurambiye umugabo avuga ko umugore yamurambiye ngo mbese ngo hari igihe bageraho ngo kagahararo ngo kagashira ngo kamwe kazasheri ngo noneho ngo no kubyuka ngo ubona ngo umugore umwe ukarara ubona umugore umwe buriya fisi njya ngira ikibazo kimwe ugahura n'umugore mukundanye tumubwira ngo shushu be ngo shushu be kandi wajya hari ukamuha ati se wambwiye ahantu shushu a yagiye atumbabarire cyane njye ntabwo mbizi ati kuba nkubwiye shushu a b nuko buriya a buriya yagize ucyakanira uw'inyuma nyine uburi wa kabiri buri umuntu nakubwira ngo uri shushu b jya umenya ko uri uwa kabiri ese umuntu akubwira ngo uri uwa kabiri si bwo si ikintu kiba cyumvise ejo bundi hari ahantu mperutse guca ngiye kubona mbona ngo ni kuri wa munsi w'abakundanye ubwo ni nuza kuri aniveri kuri nuza kuri sevarante ngiye kubona mbona umukobwa yatereye umuhungu ivi ntabwo byaberaga mu mujyi umuhungu akigarama atumbabarire cyane ati rwose umbabarire nifitiye undi mukunzi kandi yaramubeshye imyaka n'imyaka ko bakundana ubwo umukobwa aringinze umuhungu arabyanga pe birangira abamuteye inyuma yewe narahaciye ndangije mbona ukuntu uwo muhungu afashe impeta y'umukobwa umukobwa amuhaye akayikubita hasi namwe ati wagicucu we twe twarababuze noneho uri kubona bibunza warangiza ukabanga ariko rero mu muco wa kinyarwanda nta mukobwa ubundi wajya ajya gutereta ariko wa mugani biriya bintu dukubite urusyo dukome n'ingasire buriya ni gute umukobwa yaza akubwira ati muhungu ndagukunda utanateye n'intambwe mbasi umbwira ati sheriti umukobwa wari unati bana nagukunze jewe buriya none nawe tuba ati worose wabyuka umukobwa araje araguterese agutera ivi ku karubanda ubundi ntibibaho ko umukobwa agutereta umuhungu cyane rwose umuhungu atereta umukobwa ariko rero viziyo turi kugenda tujyamo izazana byose da ariko reka nkubwira uzwiho ukomeje kuri viziyo kuko hari abahungu bihagararaho ariko ukomeje kuri viziyo buriya viziyo itaraza umukobwa wese yarategerezaga umusore akajya iwabo yamara kujya iwabo akavuga ati muzere jyewe nkunda umukobwa wawe umusaza ati ugomba kuzana izi nkwano umusore akajya kuzizana ariko aho bavugiye ngo viziyo n'uruhinja ruri mu nda rwaravuze ati ningera mu isi y'u Rwanda rwose menya viziyo izaba ari viziyo niho byose byahise bizira ugasanga umukobwa nta kivugo ugasanga buri umwe wese nta uri umukobwa ntunshingeho ubundi akubwira ati buriya rero iwacu turabasinga abandi turi n'abega kandi ntabwo ari ugupfa kutuzamo gusa twebwe iyo tugukeneye turakwibwirira ubwo rero ugasanga wowe ubwawe ufite isoni zo gutereta wa mukobwa uzabigenza ute mbona uvuga ngo hari wa mugani hari ibintu uvuze bitabinyibutse ikintu hari umukobwa uheruka kujya hari umukobwa uheruka kujyanwa nyine umuhungu yafashe umukobwa amujyana iwabo baramubwira ati mama na papa ati na ba masenge ati niyo mukobwa ngiye gushaka ati rero barangije baramufata bamushyira ku ruhande umuhungu bamushyira ku ruhande baramubwira ati niko tubwire harya ubundi uriya mukobwa ugiye gushaka ubyibushye nk'udatekereza ubyibushye nk'ugaburira impumyi kuko mwababyeyi mwe wajya umenya yuko umuhungu wawe ikintu yishimiye ari icyo ngicyo ngewe nifitiye nk'umuhungu akaza akanzanira nk'umukobwa wenda ufite ubumuga bw'ubugufi kera babitaga ngo niba ari ngwiki urumva akamuzana ngewe ntabwo namwanga kuko umwana wanjye icyo yatekereje ntabwo ntakimukuramo ariko ubundi urukundo abantu bararuzi ngewe mwibaza ikibazo kimwe
urumva bari batagiye kubwira ko uwo mukobwa abyibushye nk'udatekereza mbega abyibushye nk'utekera mu magambo ahinnye niba njyewe nshatse umukobwa ungana nkawe fisi rwose abo babyeyi nanone reka mbagarukire aya rwose ntabwo reka mubwire ntabwo uretse ubu twabanga n'ikintu gitume twirukanka twabanga twirukanka ukazashyikira kubera si ntabwo bishoboka ugiyeho nakwirukanka byibuze iminota 20 wakirukanka isaha none si ibyo nibyo byatuma byatuma abantu batabana akambere none se tugiye muri ziriya nshingano bwo ntajya nkukura wajya umeze inyuma kandi uri mutoya nkaba munini birumvikana ariko nshobora kuba aho nshaka kugera abantu banini bakunda abantu bato kuko ntago mwakundana muri abantu banini mwembi ngo muzakora igikorwa ariko tubaye batoya byose twese noneho byaba birutaho byaba byiza kuruta none se reka nkubaze ikibazo kubyibuha ni Imana ibiguha ndabyumva ni Imana ibiguha ntabwo ari ibintu uba warihitiyemo icyo ndacyumva ndanacyemera ni nka ba bandi yirukana umugore ngo ni ukubera ko atabyara none se uwo mugore ariko se fi uwo mugore utabyara yabyihitiyemo none se reka mwibarize ubundi umugore azaze gucungura umuryango ntabwo aba aje guhombya umuryango yego nanone ahandi ushaka kubagarukira buriya mvuze ngo mu byago ndakuvuga ahandi kwa pasiteri mu byago mu bibi dushonje duhaze ibintu bizahora ari amen warangiza ukamwigarika kandi ubwo mwararahiye ko mu byiza no mu bibi uzahacana ariko nkubwije ukuri tutaragiyeyo tukamara imyaka 3 nta kintu uranyereka hanyuma se reka nkubaze ikibazo abaye ari wowe njyewe ubwanjye wowe nawe ubaye ari wowe utabyara nyine we nawe yakwanga ngo ni ukubera ko ngo utabyara nyine urabona buriya oya nta nyine nyine kubera ko urumva nimba mutabyara niba njye nsanze tugiye kubana tugasanga njye wowe utabyara ndabyihanganira nimba nanjye nsanze ntabyara nawe ugomba kubyihanganira kuki abantu mwikunda ngo ni uko ngo muri abagabo ngo noneho ngo umugore ngo agiye kubigenderamo ngo mumwirukane cyangwa ngo mumucunaguze ngo ni ukubera ko atabyara ese kutabyara ntabwo twanabana tutanabyara kandi tugakundana tukazasazana tukazapfana narakuzanye ku mareki none se ngombwa ni ukuvuga ngo tubyare icyambere ni ukubyara ubundi umugore inshingano ze kubyara icyo nicyo kintu cya mbere umugore bamukundira ikindi cya kabiri inshingano z'abashakanye yego ikindi cya gatatu kuba wari wenyine mukagira ugira iti umuraza ndavuga amaguru 4 mu buriri icyo nshatse kuvuga urabizi nyine hagiye urara wanditse 11 uhita wandika 111 si ubwari ikindi oya ariko ntago umugore ari ibyo ngibyo gusa umugore buriya ni umufasha wawe umugore ni umutwe wa kabiri uba ufite ubwo se atagufashwa no kurwara mu burwayi azaba agufashije none se sagufasha nurwara se nkubaza ikibazo ubu ngubu iyo warwaye ufite umugore sagufasha ibintu byose ari inyuma mu kibuno akaguheha urumva akakoza akagukorera buri kimwe abantu wenda barwajije cyangwa se barwaye barabizi sibyo kofi yibwirira yego nabyirutse mbona iwacu bumvikana ariko hari ahantu ugeretse nk'uriya mugabo ukubita umugore hajya ubwo ntabwo arazaza kunara kumuhehara umugabo ukubita umugore ubwo se njye se naza kugukorera iyo serivisi kandi wirirwa ndihagura none we mugore ukubita umugabo nyine byose ni kimwe byose ni kimwe ubwo rero kumbwira ngo umugabo ngo ni mubi ngo umugore ngo ni shyashya bose ni hagati na hagati nta mugabo nta mugore uretse Imana yakubakiye
n'ubundi rega n'ubundi Imana kukubakira, Imana irakubakira, kuko Imana itakubakira rega wowe se ubundi wakiyubakira. ese ko njya numva bamwe ngo barashoboye, ngo barishoboye se gute ko Imana ari ibashoboza? icyo ndacyumva, ariko kuba Imana ibashoboza hari abavuga ngo ngo nibirata Imana bakirata ibyo batunze. Ahubwo hari igihe ushaka ugashaka umugore udashobotse. Urugero, ndabyumva none, hari igihe usanga umukobwa ameze nka wa wundi wicengeje icupa mu bintu. Umwe mperutse kumva, naramwumvise hasi uko yavuze yuko ngo uwo muntu afite icyobo hagati y'amaguru. ajya kubura uzurebura uri nkawe ubona kitahari. Irahe n'ikintu wapfa kuyishyiramo hari ahantu. Biba bibabaje. Ubundi hari ibintu bibabaza kuri iyi si. Uzi kubona umwana w'umukobwa w'umwangavu ungana nka kuriya kuko yicengezamo uruntu rungana kuriya. None ubwo ngo tuzaba dushatse abagore ejo hazaza. Yewe n'abagore nyine ntabwo gusa nyine abakobwa bose ari kimwe, kandi aba umwe agatukisha bose. abo umwe agatukisha bose ariko si bose. uri kubyumva neza? hari abakobwa b'imfura, yego ndacyumva, kimwe nk'uko hariho n'abahungu b'imfura. urugero nkanjye wowe genda yifura buriya ugiye urunoro kunungana wanyereraho ukagwa koko se cyane ugatambuka. ubwo mbese ushatse kuvuga ko nta kibazo uteje? hari icyo ndeba nase njye ntacyo nkurebana, ariko wasanga mu mutima wawe umutima umeze nk'uw'inyamaswa. ntabwo nanone kandi urabona n'amatwi mfite. oya amatwi yameze nk'aya bihehe. atari bihema, ariko ni ibihehe atari bihema. ni ibihehe utari bihema. kuko naho ndakumvishije, ariko buriya n'umutima wanjye wera nk'ubufu bwa Gitarama. ifu ya Gitarama se urayizi? najyaga nyumva. oya ahubwo umutima wawe wera nk'igicu cyo mu kirere. kitari cy'imvura, kitagiye kubyara imvura. iyo bavuze igicu cyo mu kirere ni ukuvuga ko kirahinduka. cyo mu kirere ntabwo kiba cyahuye n'ibintu ngo bicyanduze. naho ifu ya Gitarama wasanga wagiye gukora yafu. urabizi ifu iva mu nutsi, iva mu myumbati. ndabyumva. imyumbati bakabanza kuvanamo imitsi n'iki byose n'ibishishwa. noneho wasanga wayikubise kwa kundi kugira ngo ujye kubifu, wenda hari n'uwashyizemo amaguru. ubwo noneho urabona nko mu cyaro hari ukuntu bajya mu muvure bagiye kwenga, hari abengesha ibirenge bakaba ari rwa rwago byo ngo barukasemo. Nziga ndumva za nuziyo. ubundi hari ibintu bitanabo. uzi kubona nk'imbeba yaguye mu rwago barangira bakayikuramo bakayiha abantu. bagahinda urwago bakaruha abantu. urwo rwago rumeze oya mbwira ruba rumeze rute? urwo rwago nyine ruba ari urwago, nta moya rurimo se? oya amoya zuba wayabona. urazireka nkubaza ikibazo. niba wenda tuvuge umwenda ujerekani 10, amoya koko mu njerekani 10 z'urwago wazabonamo amoya y'imbeba koko? ntihabura na rumwe rutarukira rwose mu muhogo ngo rwumve rwihagaremo. oya ntago warwumva. ushobora kurunywa rukajya no mu nda ariko nturubone, kuko ubwoya nyine ni ubwoya. aho ndabyemera, kuko ni ibintu ngo byose ngo ubwo bihita bimanura icyarimwe bikidimburamo cyane. ariko se ingaruka za ya myanda y'imbeba ngaho bya binuza bya bindi biza ku nkoko, niba babyita ngo nubuki ubu inkoko zirwara meni hano ugasanga zatangiye no gupfa amaso. uburoro se? uburoro. ubwo nta ngaruka bwakugiraho? ntabwo mbizi icyo nzi cyo pe. ubwo rwaba uri kumbwira waba wararunyoyeho basi? narunyoyeho pe. rwaguyemo imbere. ubwo niyo mpamvu byibushye. noneho hari n'ukuntu urwago rwakaraga, harya babyita gukera. hari igihe urwago rwakeraga bagafata, urabona bene bya biboro bimwe mu cyaro batekamo ibyungo.
ibyungwe za nkoni ibyungo hari ukuntu bafataga urwungo bakarusatura noneho bakarucengeza mu makara munoza urabona ko akundi mu cyaro ku mashyiga noneho bakarucengezamo muri ya ntuza y'inkwi ikarumanukiraho rwamara kuba umutuku bakaruvanamo bakarunagamo urwagwa urugero rwabaye bamaze gushirira muri make rwashire rwabaye umutuku noneho bakaruvanamo bakarunagamo urwagwa kugira ngo urwagwa rureke kujya gukera ako fi ushobora kuba uri uwa kera ndetse nabo wa kera zifite imyaka 40 fisi wakureba yakubaye muri ba mwana 12 kandi ibintu uzi ni ibya 40 nyine rega no kuvuga ngo hari ukuntu Imana yifatira umuntu urumva igatuma umuntu amera neza nyine abantu niguteza abantu ikagutwikira ngo itume usazira igihe ngo itume umusaza imburagihe rero nanjye ndi mu bantu batasaje imburagihe cyo ndacyumvishe none arya wowe ufite imyaka ingahe yewe urubona nari mwana 12 oya nka 32 ariko ubu ngo wakubona wagira ngo uri nka bene arya babantu baba barengeje imyaka 40 babita gutera bashesha kanguhe ibara abasore abahungu wakubona yagira ngo uri umuhungu byumvikane ko nyiba kwa mama ubona abanyibera kwa mama ushaka kuba wowe ukiri umuhungu oya ntabwo njye nyiri umuhungu kera nigeze kuva kuvoma mba mu cyaro ahantu bita Cyangogo ngiye kumva numva data wacu icyo gihe yari yarongoye ye kumva numva rwahanye inkoyoyo wagiye gutora ubusuri kujya gutora ubusuri ukuntu ubugera uzagapusi kajya gufata nk'akabeba cyangwa akandi kantu kagenda kongo noneho kugira ngo ugere ku idirishya ubanza kureba iburyo n'ibumoso n'inshuro 1000 kugira umuntu mbona ndikumviriza ese nka buriya ugiye kubona ukabona arita ibyo yarandi ako biriya bintu yabireka ntabwo yabireka biriya biboro biraryoha mwana rega ni nayo mpamvu abakobwa bo muri iki gihe babikurikirana bamwe na bamwe banze kunyurwa bashikoye banga kunyurwa nabyo bahita bamenya nka wa wundi wafashe henikana avuga ati byanze bikunze numva uburyohe sunike ntume ngeraho nageze akoze buriya yagejeje ni ukuvuga ngo ntawabimenya ntawamenya ibyo ari byo gusa nyine icyo navuga abahungu b'iki gihe baragowe pe none se wagize ngo buriya ko wabibonaga ko bari abakobwa benshi wagize ngo buriya nibo bonyine gusa hari n'abandi hari ibyo bavuze hari ibyo nabonye bita ngo nimba ari ngo ibitsina by'ibigurano kiba kingana nk'aka kaboko kanjye noneho iyo ukishyizemo gicomekwa ku muriro kiba genda ngo ibaza ikintu kingana gutya mbaze akabazo kamwe uriya muntu yashaka umugabo bakazabana ni hahandi nyine ushaka umugabo none atajya kurongora byuzuye ukamukubita ntabwo uriya muntu bamurongora kuriya nubwo iyo yamaze kwirongoza icupa uzi ko nigeze kwibonera umwana w'umukobwa i Butare icyo gihe nari narasohokanye na Nzovu ngewe na Nzovu twacuzaga amasede noneho Nzovu aragenda agura arya bavita indangamirwa amaze kugura indangamirwa Nzovu tukaba twari turi kumwe n'undi mutipe w'inshuti yanjye n'uwo mu Ruhengeri ubwo Nzovu amaze kugura indangamirwa yari yasinze Nzovu niwe waguze indangamirwa akaza arakihorera araza arasinzira amaze gusinzira kandi indangamirwa yari yayishyuye wa mutipe abagiye bwombo abagiye kuri yandaya ewana kandi yari umutipe wiyemera uvuga ati kabisa ndayifite
urumva yego ewa umukobwa agiye kuri bwombo nako umuhungu agiye kuri bwombo arakubise wapi ewa umukobwa akaba yimereye yifitiye telefone gutya ari muri WhatsApp ajya gucaca undi mujama ari muri bwombo noneho nkahita ntekereza atese buriya ba bantu bafite intuza zisanzwe nkura umukobwa byagenda gute niba uragerageza akoze ibyo ashoboye kandi afite n'ibyo ashoboye byadanje undi akaba bimunaniye undi akaba ari kuri WhatsApp undi ari muri agapfe agashahurwa ubwo biragenda gute ubwo urumva nyine nk'uwo nguwo reka tumere nk'aba bandi ngo aba hararangaye amagani hatararangaye yewe ni hatari ni wa mugani wawe ubwo urumva umuntu ibereye muri ari kuri WhatsApp undi ari muri yagapfe undi ati uraho sheri undi ati ndakumva cyane undi ati ari muri yahwi ese buriya no kumubaza ati se mbega maye urumva bimeze bite wapi ahubwo undi yamuciye amazi ari kumva nta kintu ahantu ari kugira ute nta hantu ari kugeze ubwo turacyafite abakobwa aya turabafite ariko nyine umva harimo sinzi uburyo nabivugamo ni uko nyine umuntu avuga ibyo ibiri ukuri amashyamba akarakara ubwo ni nko kuvuga ngo bavuga ibigoramye imihoro igahita irakara niwo mugani icyo ni cyo ndacyumva ndanakizi bahita bavuga ati buriya ndayi iyo tumureba hariya muri aya mavidewo harya reka nkubaze ikibazo ko ukina komedi ubundi komedi zimazemo igihe kingana iki kuva 2024 2024 umuntu witwa Patino uramuzi Patino ndamuzi kucyo Chana Yesu urayizi Chana ndayizi ubona atarahubutse kuva muri biriya bintu si ibyo no guhubuka avuga ngo ahubwo yarahinanutse ngewe nimba nifuza uwamira Chano ye se ni gute umuntu afata Chano y'ibihumbi 200 na bihafi kujya muri 300 yarangiza akayijugunya akajya mu bindi bintu buri wese yaravuze ngo baca umugani mu Kinyarwanda uvuga ngo buri ngo ubabaye n'ubandurugi buri afite ibyamubabazaga ubwo tuvuga ko Patino ari we wakagombye kubandurugi none kabandi mfata isume nihanagure ndabona bitazoroha ntago byakoroha ubwo ndabona bizakomeza bikanakomera paka bitemwe none bitemwe gute ese ko bajya banga igitoki kirakomeye bakagitema urumva niba bitazoroha bikomeza gukomera bazabitema none ubwo wowe bivuze wikize ku bya Patino amakuru mfite ngo yagiye kwikorera ibitoki Buganda byumva asigaye ateka iminyigi muri make ubwo no guteka iminyigi asigaye ateka iminyigi ubwo za Kampala ntago bibaho gusa yabidukora agiye kuba umukarani Uganda niyo makuru mfite bagiye kwikorera ibitoki Buganda ngo mbanze muhamagare warangije ngo atacano ye arayifatanya narayihora kuko yabonaga nta biri kuzamo ko bitari kuvamo urumva ariko reka nkubwize ukuri musaza buriya kugira ngo nubake Cano ngewe nyireke kuriya ndekigwe kuriya sha so kukubeshya nakitabaza ibishoboka byose imisanzu yose ishoboka ariko singwisha Cano man buriya hari ahantu yarahenanutse kuko mvuze ngo yarahubutse yakongera kurira yaguye mu manga yataza kugwa mu reka tujye tuvugisha ukuri ubundi mu Rwanda abantu bose bari muri showbiz bano bantu bafite ama YouTube channel ngo navuga ba Mitsutsu ba Kiramani ba
nyakso urumva ubundi abakoboyi barafatanyaga ubundi arimo abantu banganye no gufatanya n'abandi aribo benshi cyane banazimye ariko nk'aba ngaba ba nyakso ba mitsutsu ba kiramani n'abandi bo barafatanyaga kuki uriya mukoboyi ngo ni patino atabegereye ngo ababwira ati rero abasaza nimumfashe turwanye turebe kwica nitagira gute itagwa sibura nta muntu wamushutse fi gushukana nabyo bibaho wasanga hari uwamushutse bigatuma abivamo nyine ava mu gakino ariko jyewe sintekereza yuko patina rwose ntago yigeze akora ibintu byiza pe kubera yuko nimba patina yarifashe akajya kwikorera ibitoki Bugande akava muri YouTube kandi YouTube ariyo yamuhaga amafaranga sintekereza ko yakoze ibintu byiza noneho YouTube ntayihereze n'undi muntu ngo agire uko yigenza akayirekera ngo kandi buriya noneho kibi cya YouTube ni ukuvuga ngo iyo ufunguye YouTube channel uyu munsi wenda ugakora video nejo ugakora video nejo ubundi ugakora video wenda ugaba washyiraho nka video 10 cyane iyo washyiraho video imwe ukamara nk'iminsi 10 utaprodinze ni ukuvuga ngo iyo ugiye kwa prodinga uburyo ya video yakirwamo ntabwo ari nk'uburyo ya indi ya mbere yakiriwemo kabone nibwo ya indi ya mbere itarebwa ariko buriya YouTube ni ikintu kigusaba guhora update urukumva kuko iyo ukoze YouTube channel ukamara igihe kinini utaprodinga nimba bari baraguhaye ntuza harya bahita gutera oya ntuza kwa kundi YouTube channel gusharingira urumva noneho nubango itikwaka iki itikwaka iyo boro nyine yo kugusharingira urukumva igihe cyose none nka buriya we patino agarutse views ijana nizo yajya abona ku munsi kandi yarabonaga magana oya patino yarakiri muri za bingaki muri za 5 gutyo kuzamuka mu bihumbi 5 n'icumi yarabibonaga ku munsi ubwo nihanga nazaze bamuhere kuri veni nagaruka none ikibabaje yakagombye ubundi kuba wenda iracana yayigurishije sundi yayigurisha na murumuna uriya bakorana cyangwa akayimusigira cyangwa se akayimusigira ko uriya murumuna we bakoranaga niwe mwita akabura hari ukuntu umuntu aba yapfundapfundije imitwe bikanga uriya nawe yararebaga ariko se njyewe nyine nda bino biboro bisaba gushora wasanga yavuze ati rero aho kugira ngo bino bintu nkomeze mbishoremo byanga ibyiza reka mbivemo none ayo hembwaga yashyiraga he ndabizi se ubwo nawe yajyaga muri babandi bande mvuze ndangamirwa nta kindi mvuze ndangamirwa se buriya patina yagira ubwo bwenge none se atabugira niyo yarahembwaga yagiye kwinuba ahubuka ngo ubukene aho yahembwaga yashyiraga oya habaho icyo bita gucika intege si yari afite abo bakinana ariko patino buriya aracyari umwana ntabwo yagira ubwo bwenge bwo kujya mu ndangamirwa kuko aba afite n'udukobwa tumushaka cyane kubera ari n'umusitari ibyo ndabyumva buriya rega iyo uri umusitari udukobwa twinshi tukwirukankaho ariko wowe wirukankaho n'abangana yewe se ni benshi cyane wama nk'umubare ni nawe uguha urumva ntabwo ari benshi byonyine ujye kuri TikTok yanjye ujye muri video zanjye ujye mu makomenti ureba birirwa banyinginga ngo tubonane mbese abaja ngo tubonane ari ikindi kihe ko nizeye ko atari ukurwana bya bintu ngo ninza turabonana sha aba bashaka bwombo banayibakora ariko nabivamo ariko none se uyu mubiri mfite ntabwo unyemerera uyu mubiri mfite ntabwo unyemerera rwose kujya muri bombo none se urumva buriya rero reka nkubwize ukuri ujya ufata nka babiri kera urumva njya kwinjira mu bintu bya sinema yewe nagize gutya ntangira gukina filimi za jenoside ndazikina z'abanyamerika n'iz'abafaransa
twakinyaga kwa rasita. Ibyo biboro mba mbivuyemo nyine birangiye byose. Iz'abafaransa twazikinnye amezi 3 n'iz'abanyamerika amezi 3. Noneho ndangije mba ninjiye mu ki mba ninjiye nahise banza gucuruza imyenda. uri umuzungu Uko defense ziza mu Rwanda bwa mbere urabyibuka. ndazizi zambaraga imyenda itukura. Ndazizi. Nimba ntihuse nshobora kuba nje imbere. Ruvango nibyo nahise nkurikiza. Curuza imyenda mbivamo. Bivuyemo mpita ninjira muri sinema z'u Rwanda. Ariko nakubeshye bitewe n'uburyo ibira biboro nabishakaga. Narihirinze. Bwa mbere nahuye n'umukobwa yitwa Claire Muganga. Abarambwiye ati ntandi kwigendera mu muhanda. Barambwiye ati se fisi ati bite ni byiza. Amakuru ni meza. Bwari ubwa mbere duhuye. Witwa nde? Nitwa Fisi. Arambwiye ati se fisi ko nifuza ko twagushyira muri crew yacu. Bari bafite crew. Hanyuma tukajya dukorana uri tayari. Ndavuga ati ndi tayari. Mu munsi turahura. Ndagenda mpasanga n'undi mwana umeze nkanjye icyo gihe nari kagufi nananutse meze nka ba baby police. Akaba hari n'undi mutipe nawe wabaga nuza Igitarama mu mujyi. Nawe ameze nk'uko kwanjye yashushanyaga ibintu by'inuza nyine by'ibishushanyo. Ubwo baradukoresha casting ivaho tutangira imyitozo turayikora. Iyo filime yari filime nziza. Irangije iyo filime umugore tumaze gukora igice cya mbere n'icya kabiri umugore ahita yigurisha atatubwiye ayishyira muri nuza subtitle y'Igifaransa. Ahita yigurisha n'umuntu uba hanze mu Bufaransa ariko w'umunyarwanda. Ibyo bintu ntabwo byigeze binca intege. Warakomeje ubwo urumva ntacyo nari mvanye muri ya filime. nta na kimwe. Ariko nari narayikinnye. Nararebye igice cya mbere cya kabiri sinigeze nyireba. Uvango iyo filime yari filime nziza. Baduha imbunda, pistoli, imbunda za nyazo. Baduha pandagare, baduha urukiko, baduha imyenda ya gereza, baduha gereza Disney Footland y'abagore n'iy'abagabo. Baduha ibintu byinshi cyane kugira ngo mukunde musore. Urumva noneho ntago nigeze ngira gute ncika intege. Iyo filime yari nziza pe. Nibwo nahise ngira gute nigiriye gusenga ariko cyumweru mbankoye na Kanyombya ku kiliziya. Kanyombya yaje kubatirisha umwana we. Ndangije njyewe nyine nari shapu mpita ngenda mpita mbwira Kanyombya ndamusuhuza amakuru ni meza nitwa Fisi. Noneho nyine nari muzi nari umufana we kuko nge Kanyombya natangiye kumubona niga muri primaire. Kanyombya kina filime yitwaga ngo amasogisi yitwa Sandali niko iyo filime yabo yitwaga. Noneho Kanyombya mba mwatse nimero. Nanjye muha nimero yanjye kugira ngo ninzamuhamagara tazambaza ngo urinde. Noneho Kanyombya musaba yuko yazakira muri filime ye. Ari nacyo kintu mbwira abana badukurikiranye cyangwa se urubyiruko dukurikiranye. Ntukajye ubona umusitari ngo mwake nimero ngo utekereze yuko ngo azaguhamagara ngo akubwira ngo ngwino dukore. Nta nubwo bibaho. Wowe muzengereze. Mu gitondo umuhamagare, saa sita umuhamagare na nimugoroba umuhamagare. Njyanye niko nahamagaraga Kanyombya. Noneho Kanyombya ndamuhamagara. Kanyombya aramutse ute, wihute, Kanyombya umeze ute. Urumva? Kanyombya naramuhamagaye ndamuzengereza andi yavuze ati ngwino dukine. Kugeza ubwo avuga ati we Fisi. Noneho si ibyo gusa. Navaga Kacyiru n'amaguru. Najya Gikondo n'amaguru. Iyo hakurya. Kanyombya noneho akanzenguruza Gikondo yose. Ubara Kanyombya yaramenyerewe ku kintu cyo kugira gute cyo kugenda cyo kunywa icupa. Kandi akanywa icupa atari nywera ahantu hamwe. Ahaguruka azenguruka Gikondo urayizi ko ndayizi mva kuva za sheje no kamanuka hejuru inyuma. Paka kwireba. Akajyana hamwe habinda yarya bahita Sodoma. Hose twarahagendaga n'amaguru. Sinabo mwajyaga munsi ya 9 hari. Ahantu hose twarazenguka. Kanyombya yakundaga inzoga bya danjwe na Nyagahene.
uwo kanyombya aza kumuzana na Nyagahene. Kanyombya na Nyagahene bari bameze gutya, bari inshuti bahuje iki inzoga. Ubwo sinigeze ncika intege. Sebura ntabwo baganywaga n'itabi kandi babikunda ariko apana itabi ry'urumogi, ndavuga no masigara sigara ryo baranywa. Noneho baranzengurutsa ewana igitondo ikigoroba ejo bundi kuko nahoraga iyo njya kubareba nanjye byanze bikunze banzengurukije nk'ukwezi papa ntabava inyuma mbwirirwa kuko abantu banywa inzoga buriya nta nubwo bakunda kurya. Hari igihe baba bashidukaga nanjye nabwiriwe cyangwa bakangura nk'irindazi n'igifanta, ariko si byo nabibonaga ryari ko byari gake. Urumva niyo mpamvu ngewe mpa agaciro umwuga wanjye wo gukina filime kuko byaramvunnye, si ibintu natoraguye mu muhanda. None Imana irangije iranamfasha impa ibyo nashakaga, impa kuba umusitari nyine ibyo nashakaga. Urukumva ni ukuvuga ngo rero muri make Patino nawe yaza kuza kuba biriya biboro byaramuvunnye, gusa wenda ndabizi neza yuko Patino nawe byamuvunnye kuko ntiyapfuye kubitoragura, ariko nyine ntago Patino yigeze abiha agaciro pe. Uko yabiha agaciro musaza nakubeshye mubwije ukuri nk'ukuntu ngewe nazengurutse nirirwaga inyuma bakanyombya nkageza nimugoroba. Noneho n'inzara, reba kuba wiri inyuma y'abantu mugenda wanananiwe wenda gupfa, noneho n'inzara ukaza no gutaha n'amaguru, no mu gitondo uri bwongera ukagaruka ukongera ukabirirwa inyuma n'amaguru kugeza nimugoroba. Baragendaga barabakoboye, mu Kigage ntibacikwaga, mu Rwaga ntibacikwaga, muri byeri Primus wagiraga amahirwe nyine yo babaga bagize amahirwe babaguriraga byeri cyangwa se nabo bakazigurira. Urukumva ewana abakoboye barangendesheje, ariko iyo batakugendesha ntabwo uba ugeze ahangaha ugeze. Oya sha reka nkubwize ukuri byaramvunnye pe. Ega nta kintu abona sitakuvunye fi, ibyo niko mbizi, ndiko njya numva abakuru bavuga nyine. Ubwo nanjye niyo mpamvu ndi kubwira abantu b'urubyiruko ntugashake kuza muri filimi nguze ngo wumve ko bari buhite bagutangiza bakwishyura. Hari abantu baza muri sinema bahita bumva yuko ari bwatangire ahita yishyurwa, kandi twebwe twarabanje gutigita. Ni ukuvuga ngo muri iyi minsi ubu ngubu hariho ukuntu umuntu aguhamagara akakubwira ati ngwino dukore, wenda akagukoresha akagukubita icyo gitanu akakigukaraga ugataha. Ariko icyo gitanu ntacyo twabonaga, ntacyari gihari. Filimi naboneyeho amafaranga ni filimi nakinanye na Kanyombya afite abagore benshi n'abana benshi. Yari filimi ni nayo ya mbere twakinye kwanza, ndumva ariyo ya mbere. Noneho tuza gukina filimi yitwa Nta Munoza, ariko ubanza ariyo ya mbere tu. Nta Munoza niyo ya mbere kuko Nta Munoza ntiyigeze impemba. Kanyombya nawe yafashe CD aragenda yiguhisha umukire, arangije amukubita ifungo arikubita ku mufuka arigenda. Urumva icyo gihe sinigeze niruka inyuma ya Kanyombya ngo mbwire ngo Kanyombya ngo ko twakoze filime ngo ukaba utarampembye. Ngo byagenze bite? Narihanganye ndapfusha. Avuga ati byose nyine ntacyo wagera utavunitse. Noneho filimi ya kabiri rero niyo yongeyeho Kanyombya, kuko iyo filimi ya mbere niyo nakinanye na Kanyombya tujya kwiba amandazi bayitaga Nta Munoza. Filimi ya filimi ya kabiri rero niyo ngiyo yemba ndi umwana mukuru w'umugore wa Kanyombya. Iyo filimi barampembye rero yo bampembye 120. Sifu kimara kubona amafaranga yose akoresha iki? Musasi narabanje njya kuyarya. Ati kubera iki rero nabanje kujya kuyarya. Umusana naravunitse. Natekereje igihe nirutse
n'igihe nataye n'ukuntu nirutse inyuma y'abanyagahene bavuga ati amafaranga akwiriye kuribwa ati nina bande kuyashingamo umuheha wenda kuko bambaye 120 bavuga ati nibura ndabanza n'ibihumbi 20 kuko ayo mafaranga ari menshi cyane ikihe kiragihe bavuga ati ndabanza njyemo ibihumbi 20 noneho ibihumbi 100 ndagenda njya Nyabugogo maze kujya Nyabugogo ndagenda njya gushopinga isoko rya Nyabugogo ryari rikiriho zikiremera rya ruguru ndagenda ndashopinga imyenda urumva imyenda inkweto nziza nyine ibintu nyine bya fresh ndabyumva ndanye navuga ati none ubu ngo ninjiye mu gakino sasa kuko nta munoza yari yarangiza umustar papa birumvikana nta munoza igisohoka ye nahise mbo umustar iyo filime yitwa nta munoza tujya kwiba amandazi nyana Kanyombya dutuburira umuntu muri botike mubwira mvu nanabwira umusomaliya harimo umutipe w'umunyamahanga nyine tumubeshya tukamurangaza tukamwiba amandazi n'amagi n'ibiki noneho imba nkurikijeho filime yindi rero iyo filime yindi nakurikijeho nagiye kuyikina ntago yari ya Kanyombya nagiye kuyikina ntabibwiye Kanyombya kubw'amahirwe make nawe nsanga bamuhamagaye duhuriramo Kanyombya yanyikubitiye imbwa y'urushyi kuko ngo nagiye ngo ntamubwiye none we yagiye akubwiye ngo ntangiye ngo kumuca inyuma we kugira ataguca inyuma kandi mwese mwari muri bamwe ndangije nyishaka kuvuga nyikubitira urundi rushyi rwa kabiri ati ceceka kandi urushyi rwa Kanyombya ruraryana nazirano ikintu nanjye nakoze sinigeze ndyihanganira nahise nifatira ivide rya Mitsingi Kanyombya yari ari kunywesha naramwihoreye narapfushije akimara kumvita inshyi ebyiri ndapfusha Kanyombya arabanza arabyibagirwa arahaguruka ajya kuri toilette bita niyegeza rya cupa rye yari yamazemo inzoga akigaruka akicara nanjye mpita mukubita icupa ryo mu mutwe avuga ati turishyuranye inshyi mani yankubise inshyi ku buryo namenye zirano kize urabona ukuntu abaze cyaka uzo umuntu yari gukubita urushyi ukumva inuza injereri yankubise inshyi amatwe arapfa kera nyiragira byageze kumbaho gira utya njya kuragira none ndaje ngiye kuragira kugira mu cyo bita biya niba ukizi kwega dukina ugasanga mene zino ntoki zajyaho ketusi ndabizi nabikoze inka ziragenda n'intama zijya mu bigori by'umuturage papa yaraje aramubita urushyi rwa mbere se nk'urwarira igikebo ndongera kubita hano ngiye kumva numva hanyuma akantu ngo namanutse numva nabona namaze nk'iminsi 3 umeze nk'umuntu warwaye kwa kundi umuntu abatumva kuva icyo gihe biya nahise nzihana ndagiye ndikina nagiye ku ishuri turi ku ishuri we mwarimu nawe nabizi yo guhamagaye 2-3 asanga uri muri biya nugukubita zigaho mu rutaro nga ibaze rero ko ari umubyeyi wawe none inyana yimbwa yundi muntu ngiyaza nkubita atari na nyoko ate na so wanyu akaza nkubitegewe ngo nuko yakongo ntigeze mugabo ngo giye gutya Kanyombya muyo murambona afite intoki wanyahoze irimo imisumari navuze ati kabisa sha nanye ndakwinda ntago nabyeme ntago napfa ubu mubaditse icupa ry'ubwonko mu mutwe ariko nagira amahirwe nyane rya mukomeretsa aravuga ati mukomereke cyane kinyana y'imbwanga yari imanuye urumva nanjye ariko nagize ubwoba nibwo bwa mbere nari nkubise umuntu ekada urumva nibyo buramba ndi kubwira abantu ntago rwose wakagombye gucika intege ngo uvuge ngo mvuye mu bintu gutyo gusa kandi ibintu uzi ko byakuvune ndabyumva nimba ibintu byakugoye kugira ngo bigeraho winanatuma bivamo nyine burundu gerageza urwane uko bishoboka kose bigoye kubona mikoro ariko hamwe n'Imana iyo wibutse aho wavuye hari naho ushaka kugera ndavuga ugasaza imigeri nka yambere bakubita ivuye gufata ibijumba kongera ukavuga ati nsubire inyuma nkiterura ariko ukavuga ati paka ngize ute
ngeze aho ngomba kugera hano nabonye nka Fisi ageze n'abandi ukareba ko nawe wagira ute wagera kuri urwo rwego. ubwo urumva rero ugiye gucika intege buriya nka Patino ahantu yabaye ikigwari byanyana. ariko wamunyereka ari muri Uganda agiye bari kwikorera ibitoki arimo avuga ati iki gitoki kiragurishwa se atigurisha imitwaro nk'itatu z'amagana. imitwaro nk'itatu buriya bundi koko ninde wamushutse kujya muri biriya bintu by'intuzi ntawamenya cyangwa se akaba baranamuroze ntawamenya kuko utarozwe se ubwo wava mu bintu nka biriya yaramaze kuba umusitari yaramaze kumenyekana ahita ajya kwikorera ibitoki cyane rwose. kuyumvise buriya yaranabikundaga ariko sana buriya yarabikundaga yarakundaga ibitoki ko yagiye iwabo wabyo yakundaga kubirya se ibyo nari mvuze yakundaga kubyikora no mu Rwanda. oya mu Rwanda ntabwo yigeze akora ndetse ubwo niba yarabikundaga nanjye nta makuru mfite nyine natohoje usanga yagiye kwikorera ibitoki cyane rwose. nakomeza abyikorere ajye bitwoherereza mu Rwanda twiriye none ubwo niwe boss nyiri ibitoki. ni hatari hanyuma nashaka kukubaza ko nakubwiye nyine urugendo rwanjye rwa filimi wowe urugendo rwawe rwa komedi hariya ni uruhe? Sabagiye ngo burasi ari birebire jewe hari umuntu nabanje kwirukanka bamwita Cyamamare uretse ko nawe yaguye nk'inuza by'abakobwa n'ibitsinze naramubwiye ati se wambabure basi ukama show imwe nkaza tugakorana ntange basi ukanyamamaza ati wapi buriya kire kuzanye nka Veni warinde uwo bita Cyamamare reba undi bita Dinamati buriya ariko utamaye 30 ntago bibaho arura ukina yitwa Specioza mamagara undi bita Ngarambe buriya w'Rwamagana tiburiya kugira ngo umanuke i Kigali urame 10 unanegere. Ngarambe yashakaga ko mukinana washakaga ko mukinana basi nanjye nkareba ko nagira ute nazamuka abagabo baranyohagiza ariko ndavuga ati byanze bikunze buri Imana nishoboza umuntu ngiye kubipanga nkore ubumwe nshake n'abandi bantu tujye dukorana nigishe hano ndabazamukana kugeza kuri urwego naringezeho ubwo tuvugana. nta numwe na ngo bagiye bakomeye nta numwe wigeze umbwira ati reka nze basi mushyiremo imiyaga ya 5 yenda maho gatike cyangwa ngure nayo mazi nari kubyemera kuko urumva ntabwo umuntu yava Rwamagana cyangwa se ave Nyabugogo aze Kimironko aze gusa kandi yakoresheje tike ye nawe urabyumva ariko noneho ngo bari bageze bari batangiye nyine kuba yakwifuzamo kuko kwereka yuko agize ute kurenzeho nyine nicyo kibazo cy'abantu bo mu Rwanda. Ibi bintu dukina ntago abantu baba bashaka ko umuntu yakunga n'undi nyine imbaraga kugira ngo umwe azamura undi ngo buri muntu wese aba ashaka kuba nyamwigendaho ariko buriya bari abatipe bo muri Tanzania bunga ubumwe ugasanga barakora amakorabo nyine yo gukina amakomedi bagafatanya bakagira imbaraga nyinshi ariko bo mu Rwanda ni ba nyamwigendaho nyine. umwe abavuga ati atazagera n'aho ngerana buriya ntabwo natinya kubivuga. oya gusa nyine ikintu cyo nzi ni kimwe nyine iyo uri umusitari sibyo cyangwa se ufite aho wageze nabwo nyine uba wifitemo n'akantu kakiriyo uvuga uti ntabwo nshaka gukorana na kanaka ubundi se turakorana ndungukira ubundi se gutya na gutya na gutya ugasanga umuntu yifite noneho hakabaho n'icyo bita urwango urumva rwacu twebwe abantu nyine b'i Kigali noneho akavuga ati n'ubundi ningenda nkamuzamura nkamufasha kuzamuka ejo nazamuka ntabwo azigera yibuka yuko ari ngewe wamufashije ugasanga rero biragira gute
biraba ngombwa yuko akwihorera ariko biriya bintu ntabwo ari ubunyangamugayo tu hari abarimo no kwiyemera akavuga ati nanjye naravunitse akajya muri naravunitse nawe banze yumva uburyo imvunizamo nubwo yaza hazabonekamo imvune niyo ataza hazabonekamo imvune buriya bundi buretse yenda iby'isi yahindutse kera umuntu wambaye ati uzazemo umusada nisakarira inzu akabyukana ibiba by'ibyatsi cyangwa se amategura akazagutwaza amategura amabati yatarazaho mukagira ute mukajya gusakara inzu cyangwa se wahingishije nka hariya mu cyari iwacu umuntu akaza akaguha umusada akazana n'abahinzi babiri mugahinga ibintu bikaba ariko uyu munsi wa none ati nindamuka nkaza gukina muri video kandi nzwi urara wabaye umusitari ibyo bikagira ute ugasanga kagashyari kagiye kazamo cyane rwose abantu b'iki gihe baba ishyari ryo bararifite hanyuma rero icyo twakibwira abanyarwanda ni uko tubakunda sibyo turabakunda mukomeze murebe ibihangano byacu nibwo bushobozi nyine twabisabira cyo kintu twabisabira cy'agaciro murebe ibyo dukora nkanjye ngewe YouTube channel yanjye ni Hogoza TV cyangwa se Fils Nyamunini TV hanyuma mfite Instagram ni Fils Nyamunini, TikTok ni Fils Nyamunini, Facebook nayo ni Fils Nyamunini. Hanyuma mujye mudukurikirane mwibuka no gukora subscribe mugakora no kukazogera kugira ngo muzajye mubona notification. Hanyuma sinzi nawe icyo wavuga turi ku musozo. Tugera ku musozo ndabakunda cyane abafana bacu. Nanjye ndayi comedy 24 bagiye kuri channel ya ndayi comedy 24 bakande subscribe bakore kazogera abantu bandike mu comment bandike yo bagiye bakane na like bakomeze badushyigikira niyo nkunga baba baduhaye Imana ibaha umugisha. Turabakunda cyane rero aho muherereye hose Imana ibarinde. Ciao ciao.